inzu namukodesheje ejo bundi najya kubona akabona ngiye kuyibanamo n'amatungo sari bugiye ngo ngize ikiraro nk'ubu se ngewe ko ntuye hafi na rompuwe y'umujyi ubundi nzajya kururagera muri rompuwe y'umujyi wa Kigali ahubwo ngira ngo uze sama agufasha uri no kurucara cyane n'ukwavu hari abastari naba bamwubega kibatanywa ya kibatanywa gera abastari igicumbi ariko ga urashaka kudukuramo amagambo ubu ko amaji uvuga iki ku banyamakuru bigira bo bataribo ni hafi ya bose rwose se ati kuki ugenda gutyo namubwiye ati papa muri Amerika nuko tugenda koko ntinze yumaze igihe kinini namaze kumenyera ngenda nkabo ahita avuga agikubita urushyi wakikora igihe ko ndongoranye ko buri munsi kuki ngenda agenda gutyo nshimye uburyo wantembereje no kunyereka opportunity zirahanga kurya nanye mbonye amahirwe yo kukwegera nakwegera nkava mu busongarere ko kujya nirwa nikoreye ikirago muri Kigali nzenguruka. Ndashimira ahubwo umuvandimwe waje agakuramo amata ngo neya force 1 akamfasha akamereza umubyizi ariko ntuzihakabyize na Gadi. Kigali News Channel. Stay connected, stay entertained, and stay inspired with Kigali News Channel. Ntago wagenda gutyo abonye ko abantu bazanaho bakereshwa inkoko bakarya inkoko ibijumba n'ibishyimbo n'imyumbati nawe uyu munsi ntago wagenda gutyo ubundi kuva kera baravugaga ngo iyo umuntu agusuye uramupfunyikira mu impamba uyu munsi rero ndagura urukwavu kandi hano ngewe nkunda gutebya nkita amatungo amwe namwe amazina y'abantu bitewe n'ukuntu rubonye ariko se mujide pa yes buriya rero buriya tujye tunavugisha ukuri ubu ngubu umpaye urukwavu ariko namutse mpuye na fandi ari hepfo yankozaho ikarita mu kanwa se oyi yankozaho ikarita ati gute ati upakiye amatungo n'abantu iyo ni movezare yankozaho ikarita kandi ikindi cya kabiri nanone amaci nkubwire ikindi cya kabiri dore cyongeraho ahantu ncumbitse urahazi babizi ko buri munsi ndacumbitse mpora nimbuka aho ncumbitse nk'umuswa urumva nta kibazo ndabyemera ariko wenda nzamenya n'ubwenge ariko noneho nyiri byondo wanjye inzu namukodesheje ejo bundi najya kubona akabona ngiye kuyibanamo n'amatungo sari bugiye ngo ngize ikiraro no kwihangana urumva rero ahubwo ngiye reka mwereke ikintu cy'ubusirimu buri cy'umuntu nicyo yariye kandi buri icyo urukwavu wari ugiye kunyoroza nshobora no kurwororera amahangaha rukazakurira amahangaha ahubwo reka nkwereke ko tubigenza simufite ibabura irahari reka turwotse tururye none se ubwo ndaba nkoroje mwana hira bunyoroje kuko ndarwororeramo hano ruzakuriremo hano ugituye Kigali hari umuntu ari guhinyama uri guhereza n'utungo ukarijyana Kigali kandi naramanye n'amatungo nuko bitewe naho wari utuye nk'ubu se ngewe ko ntuye hafi na rompuwe y'umujyi ubundi nzajya kururagera muri rompuwe y'umujyi wa Kigali ahubwo ngira ngo uze sama agufasha uri no kurucara cyane n'ukwavu hari agufasha ariko nabibonye wabonye ukuntu tuzahirira navuze ni impamvu nshaka ko nagira ikintu nawe ngo upfunyikira none urashaka kurupfunyika mu gifu ndupfunyike mu nda rwose cyangwa ese se wari umubagira akujyana rubaza ntabwo ngenzi kubaga inkwavu batahora bizi nanjye ntabyo nzi ariko ubwo rero turaza gushaka umuntu urubaga turashaka umuntu utubagira dutware ari inyama nze kururya mu rugo ahubwo ikiya byanamfasha ko narurya nk'icyumweru nza nkaryaho intongo imwe nateka akanoso k'umuceri ariko kuri Kigali News Channel nabonye ikiganiro cyawe uri kwitemberera mu nzira kuki mutajya muvuga muca amarenga icyo ni ikibazo nkubaje iki tutavuga
none se cyo kiganiro abonye kitarimo ubonye nta magambo arimo ariko arjimije sinumvaga se bitwaye ikikuzimije ubu se byango ahubwo subicecetse ukabyihoreza wowe wumva ari kitavuze buri icyo ntavuze hari kirimo n'igiki ya byose ntago werura ngo utwumve wenda nk'urugero rufatika ari ikintu cyitwa urugero rufatika urugero nyine example ukavuga uti wenda njyewe nakoranye na runaka indirimbo yanga gusohoka kubera ko yabigizemo uruhare ako nanjye iyo mvuze wowe ibintu byose uzi warabivuze nta kintu nari navuga ubu se ntabwo wari wakorera ahantu ukorana n'umuntu akajya agenda avuga ati ntimuzamuhimburiye rwose nta mafaranga akeneye ndababwiye ngo ku itariki 15 muze muri Jenny's Comedy nibwo nzavuga uzavuga ntabwo ahantu basekera niho nzabababariza bande abo nyine abo bantu uzabamenyerayo bande basi banyongorera mwongorere se amaji Ibwe nukarara mu nzu. Ibwe nukarara mu nzu kabisa. Yego. Mbata rero uyu munsi yabyutse mu gitondo arambwira ati tugende cyo kunyereka kwa Maji ntabwo mazi. Narinze aho wabaga hambere hatari hano wari wimukiye. Umuntu abavamo ariko agakita babigita exodolilar. Urumva arambwira ngo tugende ndashaka umubyizi. Ndabonetse mbata umunsi ngira ngo uyu munsi wari ufite akazi cyane n'umukangiye kujya mu kazi ariko wajya uvuga nimero zanjye ngewe ni 0788 400 519 hari abantu batwikundira man jya uvuga nawe izawe je zanjye ni 0786 0786 15 4 nimba wikundira mbata ushobora kuvuga uti kuko yatweretse ko ashaka nawe kuba yahinga umuntu agahita gukubita nk'ibihumbi 500 ntaza nkagura umurima nanjye nkahinga ntajya nkuhinga rwose hari n'uwo kugurira umurima uzi erega mbere yo guhinga ubanza kugura umurima ubanza kugira umurima uzi ko mbere yuko nko muri weekend umanutse mu gihe utakoze ukaza hano tugahinga wamara guhinga tugahingura n'amaji tukicara nimba ari cyo gaje tunywa tukicara tukagisangira B1 gin n'urugero nimugoroba akanterekeza iki batanywa iki batanywa abastade Gicumbi barakubwira barakurabura dufite abacu biyemera hari ahantu banywera ibigaje banywa ari amacupa tubona mwifotozanya mbata ariko ga urashaka kudukuramo amagambo ubu ko Amaji akuzaniwe agakwereka iwe mu nzu akakwereka aho agera akakwereka n'amasafuriya mbwira mu bandi bastari muziranye wakwemera kujyana niwe mbwira babiri ngo abastari ngo babaye ubuzima buri prive ku buryo nawe umufasha kuba umustar atakwemerera kumusura haba nimba nta kibazo gihari ngaho gira umuntu wabyisabira buretse gira ubyisabira muri comment azandike muri comment abantu batubwire ninde muntu bamba twasura nyire iwe mu rugo nkuko twasuye Amaji ntago yakwemerera mu muziranye se ninde uzi ko avuga ati uyu muntu ndabizi neza kubera ukuntu muzi nta nubwo ashobora kubageza ahantu apfa man umuniga wari wamusura yakubwiye ko ari we wamubaza abantu bihagarika nawe akajya kubaza ibyo se ntago bibaho ubwa mbere byumvise akavumo nyine rero se akubeye nese umuniga yari yatiraga atagiye ku ry'umwana akaza bitewe nuko karitsiye ikatakase yahagera oya reka da yahagera yari yazamutse agiye kuzana umwana inzu yatiye akayibura ahubwo hari n'ukubwira ngo inzu yanjye narindi kuyivugurura ariko ntago nabura ahantu nkwakirira ariko inzu ye bari kwivugurura umusitari wa mugari tuzasura mu rugo
dushaka umusitari tuzasura muri ushaka kuzasanga Kagarara narahabonye oya ushaka gusanga abasitari babana ari nka rebo yose ibana mu nzu imwe bagerekeranyije nka taratine z'imigati ari abajama nka veni ubuzima abasitari bubaho muri Kigali cyamfasha none bo muri Kongo nibwo buhari bwonyine ugasanga nimba umwe yaguze ikibaba n'abanyamakuru ariko namwe mufite namwe niko bimeze oya twebwe iby'abanyamakuru reka mbikubwire ubundi habanza motari kubera iki ubundi umunyamakuru atakubwira ngo mu rugo iwanjye ni hano oya reka ngusobanurire Inyamirambo yo tuwarete yuzuye umuntu kuteta kwerekiwe mu rugo umva banza wumve Inyamirambo iyo tuwarete yuzuye bashyiramo agashamburete aho haza agacumbikamo motari na moto ye bagacukura iruhande rwawo yakuzura bahita bacumbikiramo umunyamakuru wo kuri YouTube icyumba na saro niyo mpamvu nta munyamakuru wo kuri YouTube ushobora kujya guhamagara kuri telefone yicaye mu nzu yo mu nzu hasi biba bikurura no hejuru bikurura byaturika byakora sirika urumva rero abanyamakuru Imana idufashe natwe ubuzima buhinduke byibuze tuve uvuga iki ku banyamakuru bigira bo batari bo ni hafi ya bose rwose bigira mbata nayo ibyo bigira utari njye ntabwo nigira uwo ntari we iwanjye muhageze imyaka myinshi yaba ari inzu yanjye yahiye yaba ari inyuma yaho mwaransuye n'abandi benshi baransuye even n'abakiriya banjye baransura ntago nakwicara ariko arakantu wazanye k'abakiriya nanjye ubu ngubu aba bantu badukurikiye mw'abakiriya banjye mwe mukomeze muto korere subscribe kuri chaîne yacu Kigali News Channel abakiriya banjye bo kuri Amag the Black Official yavuze ngo sabone umuntu uyabonesha ni umukiriya ntago umufana yabonesha okay nigeze kuganira n'umuntu arambwira ngo hari abantu bafite indwara wenda zigendanye ni ubumuga bwo mu mufuka se oya mental iyo abonye bamushagaye cyane mental disease urumva nimba wenda yari ari kubyinisha akaguru kamwe mu nzira yatoye n'udushashi duke akabona abantu ahita gushyiramo imbaraga agatoragura akababwira ati ndakubita ndabangura sasa umusaza umwe umupeti we yagiye muri Amerika aza agenda kwa kundi agenda bobinga kwaje urumva arangiza amuvuga ngo none se ati kuki ugenda gutyo namubwiye ati papa muri Amerika nuko tugenda koko ntinze yumaze igihe kinini namaze kumenyera ngenda nkabo ahita avuga agikubita urushyi wakikora igihe ko ndongoranye ko buri munsi kuki ngenda agenda gutyo tugiye tuzoze kugira ngo usubire no nanjye mu kazi yego usigaye ukorera hehe noneho kuri ubu ngubu ni kubarizwa ku Ishusho TV Ishusho TV nkaba no muri AS Kigali y'abadamu nk'umuvugizi wa ekipe ejo bundi wanjyanye muri stade nakujyanye muri stade turebana na match turi kuyogeza twinywera ka B1 Gin kuri ubu ngubu ku itariki 10 dufite ariko naguhaye n'amatende menya rero yazanye zinomve urabyibuka ariko Amag ni umusirimu yaje ariko kuri ye twatuntu bibiti itende n'imbuto ntago mbizi ahubwo mbona mu itende ari mu rubuto mu itende bari mu rubuto inyuma imeze nk'ubuki ariko nazanye zo muri arahingwa se bigenda bite nasumba so guhingwa ni ubuhinzi buri ni imbuto zera mu murimo nsuriza babagabo twari twicaranye n'abakire cyane harimo muri Fro yego harimo n'uriya mama wa Babo yego hakabamo n'undi membre wa ekipe yacu ya AS Kigali nanjye nsuhuza boss wanje wo muri B1 Gin kuko niwe uba ufitemo uruhare hariya nshimira n'abakinnyi bose ababa AS Kigali niwe uba wazanye abayaduhaye sound
ya Kavarinzi itangazamakuru n'abasani nabo yabakavarinze so urumva ko B1 ni umuntu w'umugabo cyane umusirimu mwakoze cyane rero ntabwo yigeze atubwira impamvu yiswe Mbata baya ariko bakera badutakariza icyizere kandi twe kumenya nzagira ikibanza ntabwo uri bucike reka byibuze nanjye nzabanze mbona umurimo noneho tuzabone kubabwira yabera ese ntabwo wajya bamwita ku babyita gutyo ntabwo ufite ahantu wamuhereza akajya hingaho cyangwa kunyatira kandi yatangiye natangiye se buriya uzaba uramfashije yaje gutanga umubyizi ahubwo ubu ngubu gutanga umubyizi uzi icyari kwihakabyiza mwabaye iki koko amagiye yabaye iki koko nta kibazo mfite ariko urumva waje ntahari intambwe ya mbere ni ukwagera none iya kabiri ni ukunyereka uburyo nakwitwara kugira ngo nanjye mbashe ariko nibyo mani abantu nimero zacu twazivuze hari igihe wajya kubona ukabona umuntu arakubwira ibibanza by'inahangaha biba bigura za miliyoni 3 miliyoni 2 n'igice ntago wagipfusha ubusa bitewe n'ukuntu twanakwegerana ku buryo uzajya uvana ujya ku ishusho ugakora ukambwira uti ndebera wa muntu cyangwa nkataha nimugoroba nzi ko turi buze kuganira nk'abasaza tukagira tukabagara bariko imwe twicaraho tukagira bariko imwe twicaraho tukaganira ejo tukicara ku yindi bariko nuko nguko biba bimeze okay nge naburiye ku bwanjye Amag the Black ndagushimiye nk'umuntu wanyemereye fast ko nteri namwe haza kugusura hari bagenzi bacu batajya babyemera ko tubasura bitewe nuko urabizi oya nuraburize nuko babishaka ntabwo bashaka ko mwabasura ko twabasura icya kabiri nta n'umwanya wenda bari banafite cyangwa badafite naho wenda badafite naho bari butwicarize nk'ahangaha so wenda ikindi nakongeraho nuko nshimye uburyo wantembereje no kunyereka opportunity zirahanga kurya nanjye mbonye amahirwe yo kukwegera nakwegera nkava mu busongarere ko kujya nirwa nikoreye ikirago muri Kigali nzenguruka nk'umuzunguzayi obaye nka kamari mari oya ngo buriya nta gasozi ntarahinaho muri Kigali nta n'agasozi ntaramukira umuntu twaserere mu gitondo ambwira ngo umuntu arakubwira ngo umutima wanjye warahennye guhena bisaba inini ibyo tubyumvikaneho umutima uhena gute ariko ibyo bintu byo biragoye tujye tuvugisha ukuri umutima wanjye warahennye izo ni injuga ni silenge ni nka bya bindi bya Uncle Austin avuga ngo nzamira igisasu kubwa yakimirira mu yeresto aya mujye mumbabarira hari ibintu ntazajya numva ngego ceceka ngo turi umuyaga ntabwo turi umuyaga kiriho nuko hano hari ibintu wabonye nyine bitanga amahirwe cyangwa oya hari opportunity z'ubuzima cyane cyane nko muri iyi myaka turimo tujyamo izimvi nubwo tuvuga ko wenda nazimeze vuba ariko imburagihe ariko n'ubundi ndi gusaza ntago nkeneye mu myaka 50 rero kuzaba nyiri kuzenguruka n'akarago nanone kanaka mfite izimvi kanaka inzu ye ayishaka ashaka kororeramo yuko akahita akubwira ngo igendere ngo biragize ariko hano navuga ati okay ubu ngubu uko biri kose naza ngasazira ahangaha nkajya njye Kigali nk'abandi ngiye muri ubu bwanwa nta rufi wabonamo zirimo twashaje ariko Amag the Black we ane n'amakuru mfite ko yiganye mu wanjye muri Gardienne akuze nk'ubutaka ubwo twariganye n'ubu turakigana kuko nanjye bambwiye ko hari ahantu twabaciyeho kera ariko Amag the Black hari umukecuru muri quartier yacu ufite amenyo abiri ushaka umugabo asigaranye amenyo abiri ntago ukorera ipari cyane twe kwishimira byaturaniye reka amagiwe ntacyo wakoze njyewe ndashimira ahubwo umuvandimwe waje agakuramo amata
ngo ni Air Force One akamfasha akamereza umubyizi ariko ntuziha akabyizi na Gadi nanjye wamuyoboye na Gadi n'umumotari wabazanye atuzanye amafaranga twamwishyuye ni amafaranga yo ntabwo twashimira amafaranga nshimira uruganda rwitwa B1 Gin nshimira Mango 4G nkashimira igikona se ibintu by'amajyesi Kigali aperi yumvishe ko najangaza nshimira n'amavuta yitwa Zahabu n'amavuta y'ubuto nubwo mwancerereje ndabyakiriye ariko nuko mba nayakoresheje ariko umuntu yamamaza amavuta adahari yashizemo hasigayemo nkuko twasiga ku none ntuyage kandi ngari kwamamaza amavuta aho yakuye bazajya bakaguha yandi igihe si kiragera ariko turiye n'utwukubita mu mureti ayo bakugeneye warari uramara ubu ngubu hakurikiyeyo episode 2 ari mu nyongeza ama bashimira rero cyane mwese mwakoze cyane ariko se ikintu wagenda birayi tuba tubagaye ugomba kuza kubirya oya ngomba kugaruka ahubwo ikindi cyaka dukoresheje ayahe mavuta banza umbwire ya Zahabu yego ukarya ifiriti nkavuga ni itekesheje Zahabu tukarya birayi tukarya na rwa rukwavu rwanjye kandi na hariya kuri televiziyo y'Ishusho TV ngomba gushyiraho Zahabu uko byagenda kose uko bigomba kugenda uko byagenda kose tugomba gushyiraho Zahabu bitarengeje icyumweru kimwe nabonye ngo Bushari yarikonesheje nibyo ngibyo bivuga mu nkuru uri buvuga Bushari ngo yarikonesheje ra yari yambaye ikoti ririmo firigo ibyo bintu bifashe none ubyo ni kubibaza Bushari ariko yatangaje ko ariko buriya isekurume y'inkone ntabwo ijya yimye nicyonzi ariko ntabwo ari isekurume uriya ni umuntu buriya se none se kuki bavuga ngo uriya muntu ni imfizi y'akarere yego kandi ari umuntu kandi imfizi tuzi ko ari ibyo tubyihorere wakoze cyane reka